Bakunzi b'Inkoranya TV mumeze neza, tugarutse kubagezaho amagambo n'inkuru z'ubwenge kandi ziryoheye amatwi. Reka dutangire tubashimira uburyo mudahwema gukanda subscribe kugira ngo muzajye mubona mu bambere ibyiza tubagezaho kandi byiza. Kadutangire n'inkuru yacu. A rich man looked through his window and saw a poor man picking something from his dustbin. Umunsi umwe umukire yareberaga mu idirishya ry'inzu ye nuko abona umukene atoragura amashashi n'ibintu byinshi muri pubere ye. He said, "Thank God I'm not poor." Aravuga ati shimirwa Mana ko ntari umukene. The poor man looked around and saw a man misbehaving on the street. Umukene nawe abona umugabo arimo gusakuza mu muhanda atera amabuye ajugunya byinshi. He said, "Thank God I'm not mad." Umukene aravuga ati shimirwa Mana ko ntari umusazi. The madman looked ahead and saw an ambulance carrying a patient. He said, "Thank God I'm not sick." Umusazi nawe abona ambulance itwaye umurwayi kwa muganga. Umusazi ati shimirwa Mana ko ntarwaye. Then a sick person in hospital saw a trolley taking a dead body to the mortuary. Nuko mu bitaro naho umurwayi abona akagare kavanye umurambo mu buruhukiro muri morgue mu ndimi z'amahanga. He said, "Thank God I'm not dead." Umurwayi ati shimirwa Mana sindi umupfu. Only a dead person cannot thank God. Kubera ko umuntu wapfuye niwe utabasha gushima Imana. Why don't you thank God today? Wowe urinde wo kudashima Imana. Ese kubera iki mudashima Imana? For all your blessings and for the gift of life or for another beautiful day. Uyu munsi amashimwe yanyu nashingiye ku mpano ikomeye cyane y'undi munsi Imana yabongeje wo kubaho. Every day we post interesting. Kuri no channel buri munsi tuzajya tubagezaho inkuru ziteye amatsiko kandi ziryoheye amatwi. Mugume mudukurikirane mukanda subscribe, share na comment kugira ngo tugume tubagezeho ibyiza. Murakoze cyane.